Guys, turebere hamwe abahanzi beza umunani barimo kuzamuka neza mu Rwanda. Ku mwanya wa munani turaza gusangaho umuhanzi mwiza cyane, Yampano wa Boy, umuhanzi mwiza cyane urimo kuzamuka neza mu Rwanda. Turaza kuza kugera ku mwanya wa karindwi, aho turaza gusangaho producer Element, aho ari umuhanzi mwiza cyangwa se umuproducer mwiza. Turaza kugera ku mwanya wa gatandatu, aho tuhasangaho Juno Kizigenza. Umwanya wa gatanu turaza gusangaho Chriss Eazy, bamwita Eazy ku mwanya wa gatanu. Turaza kugera ku mwanya wa kane, aho tuhasangaho intare batinya cyangwa se igisamarwe, The Ben. Ku mwanya wa gatatu turaza gusangaho Meddy, nubwo akiri muri gospel, yavuye mu ndirimbo z'isi. Ku mwanya wa kabiri turaza gusangaho umuramyi n'ubundi, Israel Mbonyi. Mbonyi ari ku mwanya wa kabiri mu Rwanda. Ku mwanya wa mbere turaza gusangaho 001, superstar mu Rwanda. Bruce Melody ari ku mwanya wa mbere. Mukande subscribe na like, ni ibintu by'agaciro. Njyewe nyita this boy.